mix ntashobora kumixinga mix irimo igishego cyangwa amagambo y'urukozasoni. Yego. Ntago shyo kwijyaho. Mhm. Kubera iki? Ikinyafu ntago wayikina? Ndanayikina cyane. Si igishego se? Ikinyafu ni ikinyaro utazi ikinyafu se. Ntago ari igishego. Mu Rwanda nta gishego ndumva ahubwo barabyihimbira tu. Niki watubwiye kubijyanye na DJ Bisoso? Bisoso ni umu DJ mukuru kandi nubaha. Ya umuntu wese yafatiraho urugero nk'umuntu udukuriye. Anita we ararenze no ku munwa aba ariyo tayari. Njya mu kabara ahantu ariho nakoraga akazi k'ubuseriveri. Umu DJ waho nyine yaje kugirana bifu n'umu boss we. Bitewe nuko bambonaga nza kugukanda aho ngaho. Ahita ambwira ati se biriya bintu hari icyo notion ubifiteho, ndamubwira nyifiteho nkeya nakora. Okay, ntago yaje rero gerageza ukora iri joro. Na performance neza rero bimpa amahirwe yo guhita nkomeza n'ubona ko kuva munsi. Yego. Ikintu cyanteye ubwoba cya mbere nta muyaga ubayo n'ibiti byaho ntago binyeganyega. Ikindi ni ibiryo byaho. Ibiryo byaho barya utuntu tumeze n'ibinyabwoya ibintu bitamenya ukuntu bimeze tu. Yes, kwa nimo kurikirana BigTown TV mwonje mwiriweho amakuru yanyu ndakeka ko mumeze neza cyane kandi mukaba murimo kurikirana BigTown TV gatano kuri gatano. Big up to yourself. Urimo kurikirana BigTown TV aho ariho hose mu Rwanda, hanze y'u Rwanda n'ahandi aho ariho hose. Uyu munsi ngira ngo imbere yacyo hano murimo kubona turi kumwe na DJ Caspi. DJ Caspi ni umwe mu ba DJ bano mu Rwanda, araza kutubwira byinshi ariko tutarakomeza kugira ngo tumumenye fresh kabisa. Ejo bundi aheruka kujya mu marushanwa ya DJ Battle Africa, Battle Africa Season 2. Ahangaha yaje kwegukana amafaranga cyangwa sheki y'amafaranga sinzi twabonye ibihumbi 300, nimba ari by'amadolari, nimba ari by'amafaranga, nimba ari by'amashiringi, nimba ari ibiki nago tubizi neza. Mu kiye gihugu yagiye gute n'ibindi byose tuza kubigarukaho mu kanya, tuza kubimenya neza cyane. Ariko DJ Caspi, welcome to the show. Murakoze cyane. Amakuru ni meza. Yes, nje nifuzaga ko dutangirira ku ukabanza ukatwibwira kugira ngo tubanze tukumenye neza. DJ Caspi ni umuntu ki, ninde? Amazina yanjye nitwa Rugamba Jean Claude. Ndi umusore ndi ingaragu y'imyaka 26. Nkora umwuga w'ubu DJ, nkorera kuri Flash Radio na TV. Ndumva ari ibyo bihagije. Reka tujye mu nzira zawe z'ubu DJ. Ubu DJ waba utangiye ryari? DJ nabutangiye 2016. Mbutangirira muri Kigali ariko ntago navuga ko aribwo natangiye gukoresha nka Softly International. Ariko nibwo natangiye kumva ko bishoboka ko nabawe za kubikomeza, mbitangirira mu kabari, mbikomereza kuri televiziyo. Mpita mbona opportunities yo gukora ama big events. Niyo byamperejeje n'amahirwe yo kuba naba nominated mu Rwanda, kuba nakitabira iriya rushanwa. Hari aba DJ benshi batandukanye, hari maybe urabona kuba DJ, hari club DJ, hari radio DJ, hari event DJ, ariko kuri wowe nk'umu professional DJ ni hehe ushobora ku DJ ukumva ko bimeze neza? Ngewe izo zose ndibaza nta na hamwe ntafitemo experience. Ariko show ya mbere iryoha ni big event zibera nko mu stadium. Yego. Izo ziryoha cyane kubera ko ziba zirimo public nini cyane. Okay. Kuri radio ho bimeze gute? Radio urumva nyine ubu DJ ariko utari kurebana n'abantu uri gukorera tu. Niho biba bitandukaniye. Okay. Niki cyatumye ujya ku DJinga kuri radio? Radio kubera ko televiziyo niyo naje nje gukoraho. Kuri TV. Kuri TV rero nago bari kujya gushaka undi mu DJ kandi mpari. Nicyo kimwe n'ubundi kuko company ni imwe, of course nagombaga kubikora byose. Okay, reka tujye kuri event ndakeka ko nago biba byoroshye kuko agakosa kamwe abantu benshi bahita bakabona direct. Kuri wowe niki kintu kigeze kukubaho uri ku DJinga muri public abantu benshi mu event? Event nago nakoze nyinshi, ariko nakoze event ya MTN ariko nayikozemo amashow menshi. Ikintu cyambayeho
nuko nari ndi gucuranga external ikavaho igacomoka. Mhm. Urumva iyo external icomotse umuziki uri gukina iyo uri kuri external bihita biceceka. Mm. Ariko narideburiye nk'umu DJ ntago wabura nk'akantu kaba kari kuri desktop gatuhita playing. Mm. Yani iyo challenge nahuriyemo nayo kandi ntago yanyoroheye nta nubwo byanshimishije. Okay. Mm. Qualities z'umu DJ mwiza ni zihe? Qualities z'umu DJ mwiza n'umu DJ ushobora kumanaginga public iyo ariyo yose yaba arimo. Mhm. Ego. Iyo ni number 1. Nimero ya kabiri umu DJ mwiza n'umu DJ ufite discipline. Ndumva ari ibyo bihagije. Kuri njye. Okay. Tuvuge nko ku mixinga n'iki ugomba kuba uzi cyane kugira ngo umuntu avuge ngo this is DJ, kuko buri muntu ashobora kuba uri umu DJ mu rugo iwe azi ku mixing indirimbo cyangwa playlist ye, ariko kuri wewe n'iki watubwira? Ku mixing ikintu navuga umu DJ translation uburyo umuziki uva mu wundi uva muri umwe ujya mu wundi. Nicyo kintu navuga ko ari nk'umwimerere w'umu DJ, kuko nyine udacuranga ibintu by'akavuyo, ibintu byawe biri straight, utava mu bintu ngo wumve ko nyine ugatwara umuntu. Ese ashobora kuba ariho hip hop DJ, R&B DJ, Afrobeat DJ, cyangwa DJ ni DJ agomba kumenya music yose? DJ ni DJ agomba kumenya music yose, ariko ntago byose babyisangamo kimwe. Hari umu DJ wisanga nko muri reggae ugasanga ni akabicuranga byose, ariko yagera muri iyo njyano kwa ukabona niho afitingamo neza. Kuri wowe? Nge dancehall. Dancehall. Yego. Iyo uri gucuranga dancehall biba bimeze neza. Kabisa. Ukunda iriya high tempo? Iriya tempo mba numva ari sawa. Okay. Nihe music udashobora kumixinga iyo uri kumixinga music? Mix ntashobora kumixinga mix irimo igishego cyangwa amagambo y'urukozasoni. Yego. Ntago ushobora kwijyaho. Kubera iki? Ntago mba numva ibyo message uri gutanga cyangwa ibyo ushaka ko abantu bumva cyangwa benjoying. Yego. Cyanangize ngo aba DJ mugenda mu midundo gusa, nago mukurikirana ibintu bya message. Ibyo n'umuntu ku giti cye, ariko nk'umu DJ ukora kuri televiziyo ibyo bintu tubikontaho cyane. Ntago navuga ngo aba DJ bose babyitaho, ariko nkanjye nimba ndi kuri televiziyo ndi gucurangira abana batoya, ndi gucurangira abantu bakuru bicaye muri salo aho ngaho. Mfite byinshi ngomba kwitaho kurenza uko napfa guplaying ibyo mbonye byose. Okay. Iyo umuntu yakoze request ngo DJ Caspi nkeneye kumva indirimbo runaka y'igishego, ubigenza gute? Igishego kitabangamye ntago nakita nk'igishego, ariko numvishe ko ari igishego ntago wareka kumwikiriza. Ntago nubwo wabona umwanya wo kujya kumwumvisha ngo indirimbo ngo ni igishego, ahubwo umutwara gake tu kugeza ubwo umuhereza ibyo yisangamo. Ashobora kuba yumva ari gushaka wenda ikinyafu, agashiduka bamutwaye Uganda, wenda uri kumuhereza indi njyana akumva ko bihagije, agategereza ko ahubwo ko ibindi byose uri buze kubimukorera. Ikinyafu ntago wayikina? Ndanayikina cyane. Si igishego se? Ikinyafu ni ikinyaro, utazi ikinyafu se? Ntago ari igishego. Igishego kuri we ni izihe? Igishego ni nka ziriya ndirimbo z'abanyamerika cyane cyane. Yego. Ziba zirimo amagambo nyine nazi ukuntu ameze. Mu Rwanda nta bishego bibaho? Mu Rwanda nta gishego ndumva, ahubwo barabyihimbira tu. Mu Rwanda hari aba DJ benshi cyane, male and female, ariko aba DJ wemera nka batanu ni bande? Aba DJ nemera? Aba DJ nemera mu Rwanda bose ndabemera. Yego. Ntago navuga ngo ndashyiraho kanaka, ariko mu DJ wese ngenzi mbona ari bo ndamwemera. Okay, ninde mu DJ wigeze kukwemeza maybe once cyangwa rimwe ukimubona ari ku DJ nga ukavuga ngo this DJ? Ibona ari ku DJ mu DJ bita Smith. Nagashyiba mu Rwanda rero kubera nari nkiri umupeti, araje mbona ibintu ari gukora mbona ko ntabigeraho. Mbona ari ibintu birenze ubwonko bwanjye. Ariko kubera Imana naje gusanga nanjye byarabaye. Niki watubwiye kubijyanye na DJ Bisoso? Bisoso ni umu DJ mukuru kandi nubaha. Umuntu wese yafatiraho urugero nk'umuntu udukuriye. DJ Bisoso, respect to him. And then DJ Karim nicyo muvuga? DJ Karim ni umu DJ mwiza, nawe naje nsanga muri game, ufite playlist imeze neza cyane. Nawe mwigiraho umuziki, kuko ashobora gucuranga nka shazaminga nkamenya indirimbo ntari nyizi. Yego. Okay. Reka tugaruke ku ba DJ b'abakobwa hano mu Rwanda, naho hajemo aba DJ benshi cyane, DJ Anita, DJ Brian, DJ ni benshi cyane. N'icyo bavugaho?
aba DJ rero bo b'abakobwa numbaze amazina ariko hari abashaka gutwika kurenza gukora. Yego. na DJ Brian uramwemera nk'umu DJ? Ni umu DJ. Wigeze kumva ariko DJing? Yego twaranakoranye. N'iki wamuvugaho ku bijyanye na DJing system yiwe? Ni sawa cyane ziriya vibe ze ni sawa. Afite vibe nyine ishobora kugukurura ubona ari gucuranga. Anita? Anita we ararenze no ku munwa aba ariyo tayari. Makeda? Makeda nta byinshi muziyo. Hari benshi hari abo nibagiwe b'abakobwa abuzi ni bandi. Barahari ba Sonia ba Roxy ba Rugamba. Aba DJ bo barahari benshi cyane. Okay. Kuba DJ ba mixinga ku ma radios na TVs, hari undi mu DJ ngeno DJ muturage we n'iki wamuvugaho? Uriya mutipe rero ntago ndamubona. Ariko ndamwumva tu. Kandi numva bikora neza. N'iki wavuga kuri DJ mixing ziwe? Mix ze ni sawa cyane ariko njya numva nimba ari mixtape nicyo kintu niyo mpamvu ntabasha guhita mu decide ngo mvuge ngo umuntu umeze gutya. Nimba ari non stop zisubira mu kuko numva imiziki isa nkaho igaruka kenshi. Arimo. Okay. Ariko birashoboka ko yaba ari mixtape baba bashyizemo akaba ariyo igaruka ariko ntago bibaye atari zo mixtape. Ntago byaba ari sawa. Okay, wanyuma DJ Gomez? DJ Gomez uriya wa Madrid. Yeah. DJ Gomez ntago ndamwumva neza gusa turaziranye biraho. Okay. Baravuga ngo aba DJ muri minsi babayeho nabi kuko ama clubs utubari n'ahandi henshi bakunze kumixinga ibintu ngo byari cyanze kubera coronavirus cyangwa COVID-19. We n'icyo babivugaho? Mu by'ukuri nta muntu bitagezeho wenda byagiye bitugeraho mu buryo butandukanye. Gusa buri muntu wese ndibaza yabonye isomo byo kutaba yakora akazi kamwe cyangwa kudafokasinga ku kintu kimwe ngabone ko nta kindi kintu ashobora kuba yakora. Ariko ngiye kuri side yanjye navuga ko akazi karakomeje. Kuko ariko ntago nanone kakomeje nkuko byari bimeze. Ariko hari ababayeho nabi kundenza niko navuga. Gusa inama nabahereza niyo ngiyo kuko kudafokasinga ku kazi kamwe gusa kumwuga umwe wumve kari uzakugezayo. Okay. Yes, nice. So ni mu Rwanda na ama academy menshi dufite yigisha music cyangwa ko DJinga music. Wowe ninde wakwigishije aka kazi ko DJ? Nta muntu wigize unyigisha ngewe. Niba naharubwa araza muri comment abikubwire wowe umpamagara umbwira ati ko wambeshye. Nta muntu numwe. Oya. Okay. Watangiye gute? Watangiye kuri software? Natangiye kuri software ntoya virtual DJ. Bigenda biza gutya ariko ntazi ko ariho biri kugana numva ko ari ibintu byo kwishimisha gusa. Bikomeza gute? Bikomeza gutyo njya mu kabara ahantu ariho nakoraga akazi k'ubuseriveri. Umu DJ waho nyine yaje kugirana bifu n'umu boss we. Bitewe nuko bambonaga nza kugukanda aho ngaho. Ahita ambwira ati se biriya bintu hari icyo notion bifiteho, ndamubwira nyifiteho nkeya nakora. Okay, ntago yaje rero gerageza ukora iri joro. Na performance neza rero bimpa amahirwe yo guhita nkomeza n'ubundi ako kazi. Kuva umunsi. Yego. Ubuseriveri witusiga. Mitambusezera kabisa. Nice. Ejo bundi twaje kubona umwe mu ba DJ bo mu Rwanda bagiye mu bihugu byo hakurya mu ma competition akomeye nk'i competition ya DJ Battle Africa Season 2. Yegukana sheki nini cyane irimo amafaranga menshi. Ese byagenze gute kugira ngo ugere aho hantu cyangwa byatangiye gute? Ukuntu byatangiye nabonye message yabo DJ Battle Africa kuri Instagram. Baranyandikira bambwira ko nabaye nominated mu gihugu cyacu. Bambwira ko bansaba ko nabohereza passport yanjye. Nyine ngiye mpita mbona noneho kumva umuntu akubwira ngo kuza hanze no muri bine bihe turimo. Ntabwo nabyumvishe neza narabyihoreye. Nta nubwo nize musubiza. Ese wakoze application? Application gute? Nyine baguhamagaye gute bakunominatinze gute? Ni kuri Instagram. Wabibonye kuri Instagram? Banyandikira. Wowe hari ikintu wari wa applyinze? Oya? Ntacyo. Bo bakwandikiye gusa? Baranyandikiye gutyo gusa. Noneho ngiye banza kugira ngo nyine niba abantu bapfa kwandikira abantu gutyo gusa. Cyo nakoze narabyihoreye hacamo iminsi nk'itatu mbona noneho yanditse kuri email wa muntu. Arambwira ibintu biri serious reka kwitesha amahirwe.
ndamubwira none ushaka nkora iki rero, nshaka umpe nimero yawe ukoresha kuri WhatsApp. Naravuze okay, ndayimuha kuko ntacyo byansabaga. Mu kuyimuhereza nahise njya muri groupe y'aba DJs bagera muri 7. Aba DJ 7 noneho nibo naje nsanga muri iyo groupe, mbona barimo kubaha briefing ariko muri French, kandi French nta kintu nafataga na kimwe. Nkakora translate, naba mfite umwanya nkabona bari kuganira uburyo urugendo ruzaba rumeze, ariko ngiye nkumva ko ntari kumwe nabo. Haciyemo iminsi 3 ahita mbona banditse muri groupe ngo mwohereze amazina yanyu yo kwiranga muntu inbox yanjye. Mbikora nk'uwikinira nyine ndamwandikira gutya amazina byonyine. Ngiye kubona nari ngiye mu kiganiro nsoje, mpita mbona message yanyandikiye ampereza code ya ntuzi ya Western Union y'ibihumbi 200 bakohereje. Noneho nabwo mbanza kwifata nkaho bitari byo, ndabyibuka haciyemo umunsi kugira ngo njye kuyazana. Ngerayo ariko mvuga nti kanze ngerayo ndebe gusa mbona amafaranga bayampaye mbona ko ibintu biri serious. Mpita ntekereza kabiri ndavuga ariko ubundi ko bino bintu nta kintu biri kunsaba na passport ngiye gushaka na amafaranga yabo, why not? Mpita mbikora gutyo rero njya kwa applyinga ntuze passport. Noneho hari na lettre bari bampaye yabo impamagaza mu gihugu cyabo, nayijyanye kuri barambwiye ngo njyane kuri immigration baranyihutishiriza ibintu byanjye. Ngeze kuri immigration mbona bayihaye agaciro, bituma mbona n'umwanya n'inzira zo gutambuka kugira ngo ngereho vuba. Mpita mbona ko ibintu biri serious, ntangira gupanga urugendo gutyo tu. Yego. Okay, upanga urugendo, tike barayikohereje cyangwa wariguriye tike? No kuvuga ngo nyuma y'iyo minsi maze kubona passport barambwiye ngo nyisikane nyiboherereze. Bampa tike bahita bayinyoherereza rero. Oya bampaye booking, ntago yari tike yuzuye. Yari booking njya mu mujyi ahantu ari izo ndege bari bagiye bangiriyo, bahita bakonfirma mu rugendo bamereza tike. Mu Rwanda ni bangahe mwahuriyeyo cyangwa ni bande mwajyanye? Nta numwe n'injoro yonyine. Nta numwe. So yari amahirwe yawe wenyine ku giti cyawe. Kuko gusanga bahamagaye umuntu umwe wonyine mu gihugu kandi nabyo byaje mu nzira zidasobanutse. Nimba uri kujya ugasanga n'abantu bashaka kurya imitima cyangwa bashaka kukwica byari kugenda gute? No, ibyo bintu byose narabanje ndabireba. Ikintu cyatumye mbihereza agaciro cyane. Cyambere bavuze sponsors yari TV5 Monde. Ngira ngo baraza kuyibona kuri iriya check. Okay. TV5 Monde naricaye ndavuga ariko ibi bintu niba batangiye gusohora amafishe ndiho, nimba TV5 ari sponsor, nta kuri no publicity yabitari gucaho. Namaze umunsi nkurikiye televiziyo ngo ndebe ko ndi bubone iyo publicity. Noneho publicity narayibonye. Publicity ivuga ko tugomba gukora nyine season ya 2 n'abazayijyamo. Nibonyeho ndavuga ntago abantu bajya gukora ibintu by'ubutekamutwe kuri televiziyo ifite izina nk'iri. Icyo nakoze nahise mbifata serious, mbazamo noneho mu bantu bari barimo aho ngo muri groupe harimo umukongomani umwe yambwiye ko yitabiriye season ya mbere. Nicyo cyampaye motivation yo kumva ko mfite ikizere cyo kuba nagenda. Okay, umunsi ugeraho uripimisha covid ya buri kimwe cyose. Airport ufata indege ugeze kuri Cote d'Ivoire bakwakiriye gute? Ntabwo nahise ngerayo direct nuko naraye muri Ethiopia. Ahubwo tugeze muri Abidjan ku kibuga cya nyine cya Cote d'Ivoire, nahasanze nyine uwo twavuganaga niwe watwakiriye kandi yatwakiriye neza cyane. Okay. Hajya ni Igifaransa, communication yari imeze gute? Communication yanjye rero nicyo kintu cyabanje no kungora cyane, ariko wibuke ko hari umurundi kazi wari urimo twari twajyanye mu gihe nari ntarabonana n'umuntu wenda ushobora kuba avuga English, yaramfashije. Yego. Okay, umurundi aragufasha aragusobanurira. Muhita mujya muri competition direct cyangwa mwese mufata hotel, byaje gukomeza gute? Twahise tugenda muri hoteli, gusa ikintu cyaje kugorana nuko bagendaga muri hoteli bafatamo abantu babiri bagiye gukora, niyo bari bemerewe kujya muri studio. Noneho urumva ngiye cyari ikibazo kuko narabaje nese ninde muntu rubashe kunsobanurira ibyo ntari kumva ko unsobanurira tumusize. Ntago biri bukunde, turagerageza dushaka umuntu uzi Icyongereza akubwire. Harimo umuzungu umwe nyine witagaruwi nyiri Alma Production uri kubona hari kuri check,
niwe wabashije kunsobanurira nyine ni ukuvuga ngo bamwe babakubitaga briefing zabo nanjye bakamezanye yego okay muva kuri hoteli mujya kuri competition kuri mwazi hotel. kuze gute Competition twamaze iminsi ibiri turi kuruhuka. Competition ikintu cyaje kunchallengingamo nuko ibyo nitaga ko ndi gukoramo practice atari byo twakoze. okay Ibyo niteguye nta na kimwe nigeze mbona kuko numva ko turi bukine music shows bahita bavuga ko tugomba gukina Africa yonyine. Mu gukina Africa noneho ikindi bongeyeho ibintu ntigeze mbona nyine bizwi na ba Bisosa abo ngabo no kuvuga ngo baplayingaga acapella cyangwa beat instrumental free beat wowe ukayidropingamo ukurikije ukuri kuyumva. Nimba ari acapella ugakina beat, nimba ari beat ugakina acapella kandi bigahura. Icyo nicyo kizame cyari kirimo kigoranye byari ibyiciro bitatu hari harimo temperature mega mix na remix. Noneho iyo remix rero niyo bashakaga bakina indirimbo ukayishyiramo ikinimba cy'iwanyu ariko nabwo iyo beat ushyizemo akaba ari nyafurika. okay Yani icyo kintu cyanchallenginze. so ntago bigeze bagusobanurira before babimbwiye ngeze aho ngaho ugeze ngaho okay ntago wese ugira ubwoba uravuga si ibi bintu nzabishobora kuko ubwoba bwaraje kuko icya mbere cyo ni ibintu ntigeze nitoza na rimwe. Izo ni competition n'iz'abanyamerika tu kugukinira ijwi kariremera beat ni ikindi kintu rero nge ntabashaga kwiyumvisha. Icyo nakoze nahamagaye aba DJ bamwe na bamwe nyine bashyera nabwo ibi bintu murabizi mu Rwanda ati nibyo babahaye ze man iyo competition birakugora kuyitsinda kubera ko mwaje mwebwe mu bintu byarageze muri digital mukoresha ama laptop twebwe twacurangaga tutareba twumva gusa. So nabo ro bagucurangiraga iyo ntuzi iyo capella cyangwa iyo instrumental utazi BPM ihagazeho ariko wamenye BPM byaba byoroshye. Ariko uko wari usanzwe uzi nk'indirimbo wenda nimba ari indirimbo ya Burna Boy n'urugero usanzwe uyizi ariko wenda bayihutije cyangwa bayigabanyije yasabaga kuyidropingamo kandi neza umunota wose indirimbo itaravamo ni ukuvuga ngo indirimbo ubu ni ikintu kiba kimeze gutya kwa kundi wumva indirimbo zirimo ni ikintu kiba kimeze gutya rero ni ukuvuga ngo umunota wose bimeze gutya bitari kugira gute gusigana yani icyo kintu cyanchallenginze. Gusa abo ba DJ baramfashije barambwiye weho ntusare kora ibyo ushoboye ibyo udashoboye byihorere mbikora gutyo. Bwa mbere nyine ni icyo kizamini nacyo ndumva ni nacyo cyabaye cya kabiri mbona nkiciyemo neza nicyo cyatumye ncira ubwoba. competition yose yaririmo aba DJ bangahe bava mu bihe bihugu? Yaririmo aba DJ 7 harimo muri Gabon harimo Cote d'Ivoire harimo Cameroon harimo Chad harimo Congo Brazzaville na Burundi sinzi nimba bose mbarangije yani ibyo bihugu ndi kwibuka. Mwahuriye hamwe kugira ngo mukore izo competition cyangwa umwe yagendaga akikorera? No kuvuga ngo twabaga turi nko muri hoteli tukabona banditse muri groupe Casper ndazahura n'umunyakameroni uyu n'uyu ukabuza isaha mu gitondo imodoka ikaza ikabafata ikabajyana aho ngaho muri studio mukagenda mugakora ibyo bice bitatu. Turntable cyangwa machine baguhaye imbere yawe yari imeze gute ni usanzwe ukoresha cyangwa wasanze nayo hari ukuntu itameze kimwe nizo wari usanzwe? Ariyo nsanzwe nkoresha ariko biri mu byo nakoreshejeho nari mbizi ko nari mbifiteyo notion. Ni ihe yari yaje ari imbere yawe? Yari Pioneer mixer yari S9 hari na controller SX2 ubwo wenda abazi iby'ibyuma bareta babimenye ariko nuze zari zifite imitwe itatu. No kuvuga ngo uruhande rumwe rwari rufite imitwe itatu indi mixer ku ruhande ifitemo imitwe umutwe umwe. Noneho ari iyindi kizame batangaga nyine bagusabaga flash uruhande rumwe ukagenda ukarushyiraho flash iriho beat byo ntabwo byari bigoranye kuko beat niwe wabaga wayitanze abaguze BPM yayo wahita guhiringaniza rero na kapero ugiye gushyiramo byarorohaga. Za competition zaje gukomeza gute no kurangira gute kugira ngo no kuvuga ngo muri abo ngabo bane muri abo ngabo 8 hagendaga hahura babiri knockout ukubitwa wicara. Uwa mbere narakubise mbona nahuye n'umuntu wo muri Chad bita Fina ndamwicaza ngo nyine mpita nsiba umunsi akora abandi mura n'umukongomani ndamwicaza nongera guhura n'umunyakameroni ku mwanya wa gatatu ku mwanya Cameroon hoya Gabo ku mwanya wa gatatu. Nawe tumwicaza.
So muri izi competition ndabona wafata sheki yawe ukanayitwereka neza kuri cameras of BigTown TV. Yes, iyi sheki turi kubona hano imbere, reka ngerageze gusoma, usibye ko ntabwo nzi neza igifaransa ariko ndagerageza. Hano ku ruhande ibumoso handitswe ngo ni DJ Battle Africa Season 2, DJ Battle Africa, ikaba ari paye contre seshek y'ibihumbi 300, ariko ni FCFA, sinzi na amafaranga he cyangwa ni biki, byose uraza kubidusobanurira. Yes, ikaba yabaye sponsored na Auma Production, hamwe na DJ Africa DJ, hamwe na TV 5 Monde. Iyi ngiyi ni televiziyo izwi cyane. So wadusobanurira kuri iyo sheki ukuntu bayiguhaye, ayo mafaranga nangahe na y'ikihe gihugu, tuyazanye mu manyarwanda twakuramo angahe? Shoko tugiye kugura amamodoka ahenze n'amazu ahenze no mu Rwanda. Erega buriya amafaranga yose Imanure gatoya unadusobanurira. Amafaranga yose yagura imodoka. Ya bitewe n'uburyo n'icyo ugiye kuyakoresha cyangwa n'uburyo uri kuyajeramo. Aya ngaya ni amafaranga bakoresha hariya muri kiriya gihugu. Ni ibihumbi 300. Nge kubera bamaze kuyagira nibo bagiye kuyavunjisha, yaje ahwanye n'ibihumbi 600 by'amanyarwanda. Ibihumbi 600. Ariko nge nagiye kuri ntuze kuri internet mpita mbona ko aya mafaranga ahwanye n'ibihumbi 500 n'ubundi buceri burengaho. Yego. So bahise baguhereza cash. Yego, cash direct. Noneho muri aya marushanwa wabaye mu DJ wa kangahe? Wa mbere, wa kabiri cyangwa nabaye mu DJ wa gatatu? Wa gatatu. Yego. Wa mbere bamuhaye angahe? Wa mbere bamuhaye 1,000,000 na player yo gukoresha. Wa kabiri? Wa kabiri bamuha 500,000 na player yo gukoresha n'ibikoresho. Wa gatatu bamereza ibingibi nanjye bama controller yo gukoresha player. Okay. Reka tugaruke kuri ibyo baguhaye. Ayo mafaranga ni sawa. It's not bad. Igihembo cyo cyo cyose turacye. Aya mafaranga ntago ari yo ngombwa cyane birangiye niko mbyumva. Yego. We ntago baguhaye ibikoresho? Barabimpaye. Ni ibihe baguhaye? Bampaye controller Pioneer SB3. Okay. Iyo contract baguhaye yo imeze gute? Ntago ari contract, ni certificate igaragaza ko hari irushanwa nitabiriye kuri uriya mwanya. Okay. So muri ibi byose mu Rwanda ukaba waje kutu representinga hanze y'igihugu, ukaba watuzaniye amafaranga na controller, niyo certificate. Niki bikaba bigiye kugufasha mu DJ bwawe? Ikintu navuga bigiye kumfasha nuko mbere na mbere izina ryanjye hari aho ryavuye ari naho ryageze. So burya rero iyo wamaze kumenyekana wumva vuba n'icyo ukoze kirihuta. Cyane cyane ndashimira abantu bose babigizemo uruhare, abanyeretse ko turi kumwe. So ikintu ngiye kubyaza umusaruro ni itafari ryiyongereye kuri njyewe. Yego. Abandi ba DJ nirihe somo wakuye hariya ushaka kubasangiza abandi ba DJ mufatanyije umwuga hano mu Rwanda? Yes, ikintu nababwira nuko umuziki ni ikintu kinini. Ni ikintu kinini, ntago dukwiye guhugira ku scratching, grabbing. Ukwiye kwitoza buri kintu cyose. Nubwo waba udafite ibikoresho, YouTube irafasha kuko nanjye niyo nifashishije muri icyo gihe. Kuko ibyo byuma bari nta muntu wabikoragaho practice. Icyo nababwira nuko bagomba gufungura amaso bakareba. Umuziki ntago ari ikintu kitoya, ni ikintu kigari kandi ushobora kwigiramo ibintu byinshi cyane. Kuko we never know, ntago uzi uko bizakugendekera ejo, ntago uzi aho uzahamagarwa, ntago uzi aho uzaburi. Bishoboka ko wabikenera tu. Okay. Yes, tugana ku musozo ukigera hariya, niki cyakugoye usibye ururimi rwabo igifaransa na whatever, ariko niki cyakugoye cyangwa niki cyabaye ikintu kidasanzwe nk'umuntu wageze mu kindi gihugu kandi ndakeka ko bwari ubwa mbere? Ikintu cyanteye ubwoba cya mbere ni ubushyuhe nahumvishe. Ubushyuhe nahumvishe, urabona nk'iyo uri mu modoka wenda ugasohoka hanze uko bitwa n'umuyaga. Nta muyaga ubayo, n'ibiti byawo ntago binyeganyega. Uhita wumva ikintu cy'icyuka gishyushye cyane wagira ngo bahacanye tu. Nicyo kintu cyanteye ubwoba. Ikindi ni ibiryo byaho.
ibiryo byaho barya utuntu tumeze n'ibinyabwoya ibintu bitamenya ukuntu bimeze tu rero kuba uri nko kurya ukayakubona ukabona harimo ikindi kintu uhita wumva nyine uhita ubona ko ibintu byahinduye isura warabiriye se wapi hari ibyo ntariye tu kuko buriya nta buzima bujya bupfa kunanira ariko hari ibyo ntariye none inzara yaragukubise kubera hari amafaranga bari baraduhaye yo kwifashisha nyine tukihagera icyo utishimiraga kurya washoboraga kuba watuma ikindi kintu ushaka yes tugana ku musozo cyangwa twageze ku musozo uratubwira cyangwa urabwira iki abafana bawe abafana baba DJs hano mu Rwanda n'aba DJ bagenzi bawe n'abarimo kudukurikira kuri BigTown TV BigTown TV abantu bayikurikiye ikintu nababwira okay first of all bakore subscribe comment and share ikintu nabwira rero abantu abakunzi banjye kuko njye ntabwo mbita abafans no nta mufana ngira inshuti so cyangwa abakunzi muri rusange rero nabashimira cyane kubera ko iyo ugiye nko mu gihugu nka kuriya uri wenyine ntabwo uzi uko inyuma bimeze ariko iyo uhindukije amaso ukabona ko hari abantu bagutegereje cyangwa bishimiye ibyo uri gukora bigutera imbaraga zo gukora so ndabashimira cyane kabisa murakoze cyane kuba arimo gukurikirana BigTown TV turi kumwe na DJ Caspi n'umwe mu ba DJ bo mu Rwanda babashije kutuzanira sheke n'ibindi bihembo bitandukanye ngira ngo mumaze kubona yari yagiye muri Cote d'Ivoire muri DJ Battle Africa Season 2 akaba yegukanye yari niyo mafaranga yegukanye hariya yakaba ari ibihumbi 300 FCFA ubanza ari amafaranga yo muri Cote d'Ivoire sibyo nimba nabeshye nibyo yego murakoze cyane ni n'amarushanwa yari yagiyemo yari yabaye sponsored na televiziyo ikomeye cyane TV5 Monde hamwe na Africa DJ Auma Production n'ibindi byinshi bitandukanye so big up to yourself warimo gukurikirana BigTown TV icyo mugomba gukora no gukanda subscribe mugakomeza gukurikirana gahunda zacu za buri munsi agabare na Back T and this is BigTown TV until next time ciao ciao